bone sine mando grere. Aya bone sine mando. Lele mando. Enele mando. Enetsaya bone sine. Ene mando grere. Enetsaya ni mando grere. Enetsaya bone sine. Enetsaya bone. Ele mando grere. Atabarizwa no gushaka. Enele mando grere. Aya bone sine mando. Atinan bone lelema. Ala bone sine mando grere. Atinan ditsai. Yego. Let ini mando grere atina shizo signatire enet ayabone ene mando grere ati utabazi enele mando ene mando grere bo enet ini mando grere yabone se ene mando grere ati mbaya masengesho enele mando yabone sine mando grere ati okubana nange enet ini mando ayabone sine mando grere ayatsa yabone atsaini mando grere ati kugira ngo mbagirire neza nanone ene mando enetsa ini mando ayini mando grere ati uyu munsi mwanejeje umutima wange enetsa ibone sene mando grere ati mwanejeje abana bange ayayabone elele mando ati mwanejeje Labona sine mando grere atsaini mando grere ati mwanejeje enele mando ati ndabandikiye elelele ene mando grere ati kandi ndabasinyiye enetsaini mando grere ati nawuza bangura mu biganza ayabone sine mando grere ati kuko ni mana yanyu. Shalom. Rimani igira neza. Hallelujah. Rimana y'urukundo. Daturakoze kubwo uyu munsi mwiza uduhaye. Ndakunezerewe ko hari icyo ukoze ku bwoko bwawe. Umunsi wari wawe udusezeranyije ariko twebwe nk'abana b'abantu imbaraga nkeya zibanye ariko tweretse kuri Imana igira neza. Bashije kubana natwe. Duhereze imbaraga turinda kwishyira hejuru komeza unyuzuze. Data nagufite sinabaho. Nezero urukundo rwanjye. Nezero wanjye ngukura kuri wowe. Reka ubutabazi bwawe bari bwo babakuringe. Kandi Kristo ndinde amajyana amaza. Mereza imbaraga zikomeza kugukurikirana cika intege. Mereza imbaraga zikomeza kukwizera cika intege kuko witwa Imana ishobora byose. Amen. Inyuma yanyu hari ingabo zishinzwe kubarwanirira zoherejwe n'Imana itazemera ko murengana. Inyuma yanyu hari ingabo zishinzwe kuturwanirira zoherejwe n'Imana itazemera ko murengana. Inyuma yanyu hari imbaraga zishinzwe kubarwanirira zoherejwe n'Imana itazemera ko murengana. Inyuma yanyu hari ingabo zishinzwe kubarwanirira zoherejwe n'Imana itazemera ko murengana. Imana ibahereze umugisha. Kandi Imana ikomeze bashyigikire. Ngewe ntabwo nababwira ngo byose nabishobora, ariko nzi neza ko dufite Imana igishobora byose. Dufite Imana ishobora byose. Dufite Imana y'urukundo. Dufite Imana inesha byose. Muri make dufite Imana. Uririmbi yararirimbye ngo dufite Imana itabara abayo iyo dusenga ibitwumva. Zaburi ya 31.
umurongo waho wa mbere. Umuntu uri hano ufite Bible kanyibasomere, mwe kugenda mbasomere iyi Zaburi. Nimuza kuyisoma neza murakuramo ubutabazi bwanyu. Haravuga ngo Uwiteka niweho mungiyeho, sinkakorwe n'isoni. Unyize kubwo gukiranuka kwawe, unegere reka ntangire muri hangana. Zaburi 31 umurongo wa mbere. Twamagambo ravuga ngo iyi ni Zaburi yahimbawe umutware w'abaririmbyi ni iya Dawidi. Kabiri akavuga ngo Uwiteka niweho mungiyeho, sinkakorwe n'isoni. Unyize kubwo gukiranuka kwawe, unegere ugutwi, utebuke unyize. Umbere igitare gikomeye, inzu y'igihome y'agakiza kanjye. Amen. Iri jambo ni iryanyu. Mu bibazo ucamo reka uhungire ku Mana, mu gahinda ufite reka uhungire ku Mana, mu mubabaro urimo reka uhungire ku Mana. Nta wundi dufiteho guhungiraho utari Imana. Uwiteka niweho duhungiyeho. Uwiteka niweho duhungiyeho, tebuka udukize. Uwiteka niweho duhungiyeho, tebuka uturuhure. Uwiteka niweho duhungiyeho, tebuka udutega amatwi. Uwiteka niweho duhungiyeho, tebuka data utwumve. Neza n'urukundo, ibyo ngibyo nibyo dushyize imbere y'amaso yacu. Amen. Data